kubaha no kwitabwaho sibyo ariko iyo ufite uwo mwashakanye biba bikwiye kumuha umwanya wa mbere kurusha abandi bose mu miryango imwe n'imwe yabashakanye usanga baba bahanganye n'ikibazo cyo kuba umwe bashakanye ashaka kubahiriza amabwiriza ahawe n'ababyeyi be mbese abo mu muryango we urumva kurusha uko yakumvikana n'uwo bashakanye ibi ngibi bikunze guteza ikibazo cyane ku buryo imiryango imwe isenyuka ku Burundi iyo badakimuye nyine ikibazo akiri kare yes izo nazo ni ingaruka zo guha agaciro nyine ababyeyi bawe kurusha uwo mwashakanye kandi iki ni ikibazo ni ikibazo gikomeye kiranagayitse ariko hagataho zimwe rero muri zo ngaruka harimo icyambere byereka ko uwo mwashakanye ko utamwuba yes yego iyo mwashakanye azi neza ko iyo hari igitekerezo giturutse mu bagize umuryango wawe acyumva vuba kurusha uko mwajya inama icyo gihe na wageraho akumva ko utamwubaho kandi kumusuzugura bitewe n'ukuntu uhagacira mu muryango wawe urumva niba ufite umugore cyangwa umugabo umwe muri mwebwe akabona ko umvira cyane umuryango we kurusha wa mufasha wawe umva icyo gihe umwe uwo mwashakanye abifata nk'iki nko kutamwubaha nk'agasuzuguro cyangwa se kutizera ko hari ikintu hari igitekerezo kizima ashobora kuguha Yes, ikindi kintu byerekana ko urugo rwawe rudakomeye. Urugo rukomeye ni rwo umugabo n'umugore bajya inama bubwabo. Urumva bakumvikana kandi buri umwe agashyira undi imbere aho kugira undi undi ashyira imbere kuruta uwo bashakanye. Urugero ushobora kuba ushatse gufasha barumuna bawe ariko uwo mwashakanye atabishaka cyase nta ntabimenye ntubimubwire rero ugahitamo kujya usahura urugo gake gake ukabikora kwa je niho byitwa nguko urumva ngo uwo mwashakanye nabimenya azayifata nabi cyane yes iyindi ngingo bavuga hano ni ndingaruka ni inama hangaha bakugira inama mbi bakurikije ukwikunda iyo nayo ningaruka ningaruka kubera ko bakugira inama mbi bakurikije nyine uko kwikunda kwabo akenshi ibi bikunze kuba iyo umwe mu bashakanye akunda akavuga uwo bashakanye nabi ikindi avukamo bamuvuga nabi mu muryango yashatsemo sibyo kutekereza komeza nacyo ndi gukurikira yes bamuvuga nabi mu muryango yashatsemo ashaka kugaragaza ko yagowe icyo gihe ababyeyi cyangwa se abavandimwe bawe bumva barakariye uwo mwashakanye kandi wenda wowe wumva mutatandukana kuko hari ibindi byiza umuziho urumva wa muntu ugendera ku byo famiye ye imubwira cyane birangira abana kugira inama zishobora gutuma urugo rwe rusenyuka cyane kuko urumva icyo gihe we aza kugira inama bitewe n'urugo rwe cyangwa se uko abyumva kandi mu by'ukuri tuzi neza urugo burya ni urugo abantu babiri abashakanye iyo hajemo abandi bantu ku ruhande umwe aza kubwira ide ziwe zitandukanye bikaba byasenya urugo rwanyu yego indi ngaruka ni bitera kudasenyera umugozi umwe n'uwo mwashakanye ababyeyi bawe cyangwa se abavandimwe bawe bafite ubuzima bwabo bwite nawe ufite ubwawe n'uwo mwashakanye iyo ushatse kubivanga rero usanga uba nyine uhuzagurika n'uwo mwashakanye ngo mutahirize umugozi umwe nyine urumva ababyeyi bawe bashobora kukugisha inama yego wabafasha nabo bakagufasha ariko ugomba gushyiraho aho bigomba sibyo nabo bakagufasha ariko ugomba nyine kumenya limite runaka kuko nyine urugo n'urwawe bashaka kukwangiriza cyangwa se hari n'abandi bantu batajya babasha kusirtureka tuvuga nko ku bahungu katuvuga ku basore ugasanga umusore kuko ndajya avuga ngo uyu musore ngo ni uwa nyina hari ukuntu haba connection yahatari hagati y'umuhungu na nyina urumva ugasanga umuhungu yarashatse ariko ntajya amenya ko yashatse ahora iteka nyine akantu kose mama ibyo ngibyo kandi abagore cyangwa abakobwa bakabyanga kubi
No, nta muntu ushaka kwikunda Lucien uzarebe niyo ukundana n'umuntu bisanzwe mutaragera ku rwego rwo kugushinga urugo ugasanga hari umuntu ujya kubanja kugisha inama mbere yo kuvugana n'umukunzi wawe ukunzi wayifata nabi none bibaye ku mubyeyi icyo gihe wa mukunzi wabumva ko nubundi nta gaciro kandi tuzi neza abantu babiri bashyize hamwe babumwe hari impamvu nyine uba wahisemo uwo muntu ngo muzabane mukuru rugo mushinge nibindi so iyo ujya handi hantu ugatega amatwi instead of yo kuza kubaza umufasha wawe cyangwa se uko mwabyita kose icyo gihe kaba kabaye kandi niyo mba nibaza ko ari umuntu wa mbere ugomba kubwira buri kimwe cyose kuko nk'ibyo ngibyo twari tumaze kugaruka aho byo kuvuga ngo ukeneye gufasha umufamilie wawe swate ni murumuna wawe cyangwa se musaza wawe nibaza ko umuntu wa mbere wo kubimenya ari umugabo wa cyumugore wawe kuko ibyo uzamufashisha nibyo mu rugo rwanyu kandi ntabwo ari ibyawe gusa rero ugasanga abantu bakoze amakosa kugira ngo bitagenda gutya ngo umugabo ngo atabimenya cyangwa se ngo umugore wanjye atabimenya ngo reka ngo kaba kabaye abantu bagomba kumenya uburyo bakomunika hagati yabo communication akaba ari ikintu gikomeye kandi kikaba hagati yabo kurusha uko cyaba hagati y'undi muntu utari uwo bashakanye kugira ngo urugo rukomeze kuba urugo nyine kuko ntabwo urugo ruba urwa babiri iyo hajemo undi muntu wa gatatu ntabwo bikunda. Yes, kumuntu dukurikiye turi mu gace kamenya nibi turi kurebera hamwe ingaruka zo guha agaciro ababyeyi bawe kurusha uwo mwashakanye twakubwiye ko byerekana ko uwo mwashakanye ko utamwubaha byerekana ko urugo rwawe rudakomeye ikindi bakugira inama mbi bakurikije kwikunda cyangwa se amarangamutima yabo turakubwiye ko bitera gusenyera kudasenyera umugozi umwe n'umwashakanye shakanye indi ngaruka uba nyine uri gushyira intera hagati yanyu mu buzima bw'abashakanye babanye neza baba bagomba gufashwa bya hafi no gukomezanya mu bihe bibi niyo mpamvu iyo utangiye kujya ugira ikibazo ukagira undi uganyira mbere yo kuganyira uwo mwashakanye wagera intera ugeraho kumva ko hari undi wo kwishimira iyo ntera wagezeho cyangwa wateye mbere yo kubwira uwo mwashakanye icyo gihe uba utangiye kumushyira ku ruhande no kumubwira ko utakimukeneye mu buzima bwawe kandi iri ni ikosa rikomeye yego muri make rero birakwiye ko abashakanye bita ku miryango bavamo haba ababyeyi ndetse n'abandi bavandimwe ariko nanone ntibikwiye ko ubarutisha uwo mwashakanye kuko ari we ukwiye kukuba hafi kurusha abandi bose iyo bitagenze gutyo rero usanga biba intandaro y'amakimbirane hagati y'abashakanye kabisa ko ni ukuri kuzuye kwambaye ubusa kwambaye ubusa ariko kunambaye n'ubusa nange kuvuga ngo ukuri kugize ariko nibyo ngibyo rero twari twabateguriye muri menya nibi reka mu kanya gato katarambiranye tugarukane n'umutumirwa ndabona na mugenzi wacu Grace yahageze Gravitas